bakunzi ba Kigali Love Zone nk'ibisanzwe ari Clemence ndabakunda cyane kandi ndabizi ko nange munkunda. Kigali Love Zone rero dufite ibyiza byinshi, dufite sauna massage, tubakorera massage nziza udashoboye kuboneka, udashoboye kugera aho turi, twemerewe kuza wemerewe kuduhamagara tukagusanga iwawe tukagukorera massage. Hari abantu mufite ikibazo cyo kwihereranwa n'agahinda kuko mufite ikibazo cy'ubumuga, kandi wemerewe ko njye naza nkazi wawe nkagukorera kuko iwawe ubuhisanzuye, ubuzi uko uhisanzura rwose, nta kibazo na kimwe cyatuma nkaza kugukorera iwawe. Nimero nyine ni ibisanzwe murayibona ijyaho, n'ubundi ninza no gusoza ikiganiro ndaza kuyibashiriraho. Kigali Love Zone dufite umuti ukuraho incakwaha, insya ndetse n'ubwanwa. Kigali Love Zone ducira imyeyo cyangwa se dukunira abadamu icyo bita imishino, tubaha umuti wo kuzana buriya bugabo bw'umugore cyangwa se ubwambare bw'umugore. Ni byiza cyane kuba wowe ubwawe wakifata ukifatira umwanzuro. Tugomba kwitinyuka, turi abagore beza kandi bafite umuco. Uyu munsi tugiye kugira inama, hari umudamu yatugishije inama ati mfite urugo, mfite umugabo n'abana babiri, urugo rwanjye mbamo ni urw'ikibazo kinakomeye, ntacyo mbuze, mugabo arankunda pe nanjye ndamukunda, ariko afite ikibazo. Twabanye ari umugabo mwiza wiyubaha, ariko uyu munsi n'isaha afite ikigare agenderamo cyamuhinduye cyangwa se cyamujyanye mu nzira itari nziza. Aragira ati njyewe n'umugabo wanjye nta kibazo na kimwe twari dufite, ariko kuva icyo kigare cyamuhindura uyu munsi asigaye akunda filime zitwa porno cyangwa se pix. We uko abishaka, kuko nje nca bugufiya, uko abishaka aba yumva, uko yabonye porno bayatinga aba yumva ko nanjye ariko yandongora. Nkaca bugufiya nkanabimwemerera, nimba ari ukuzamura ukuguru akakazamura, akancumita, akambabaza, atariko iyo mbyemeye nkanabikora, mara iminsi itatu cyangwa ine ntarajya ku kazi, akibaza ngo nimba ndongorwa ari uko televiziyo iri hariya irimo porno arimo ararongora ibyo areba. Ubundi ubwo ni njye waba afitiye santima cyangwa abafitiye santima uri kumwagitinga hariya imbere? Bivuze ngo njye ndi igikoresho cye? Umugore niko yibaza. Uyu munsi ndi igikoresho cye muri ziriya porono? Ntabwo akirongora nk'umugabo urongora ibintu afite mu mutwe we cyangwa se yiyiziho cyangwa yiyumvamo. Akagira ati njye ndongora umugabo, umugabo ndongora kuko arimo ararongora, ni nk'aho aba arimo ararongorana na pix cyangwa se na porono. Akibaza ngo iki kintu cyangwa se iri hurizo ndimo ese nzarihoramo, ko ntatinyuka kubimubwira kuko mutinya, kuko mwubaha, ese kuko nzakomeza ngendere mu nzira za porono, pornografi nizo zigiye kunyubakira? Aribaza nk'uko nawe wakicara ukabyibaza. Niyo mpamvu tugiye kumugira inama. Mugore cyangwa se madamu, tinyuka ubwire umugabo wawe ko ibi bikubangamiye. Kuba warongorwa kenshi cyane, njye hari abahungu nzi bajya bajya kurungura nk'umukobwa akaba yabanza agafata ukuguru n'ukundi akakuzirika kugira ngo abone uko amucumita. Ngira ngo iryo ni ihohoterwa, ni ihohoterwa rwose, yaranaguhohoteye
unamureze ufite nibizibiti banamuhanana cyane binakomeye umugabo wawe ntaga kikurongora nk'umugore wawe umugabo asigaye kurongora nk'indaya kuko urikigirwa mana cyapigise kizo prona bare arongera ambwira ko agomba kuba yararekeye kubyara kuko ukuntu murongora yazashiduka ninda yavuyemo ati narekeye kubyara kandi nkunda abana n'abana banje barakuze atari kusuzambwira ko umugore utwite azaryama bakazamura akaguru bakagashyira iriya iyo nda bazancumita niba njye ubwanjye mbabara nkabasha gutandukana nkabasha kwicara narongorwa simbashe kwicara narongorwa simbashe kugenda nkamara iminsi itatu mu nzu nifata n'utuzi dushyushye nikanda mu gitsina uwo mwana we ndamutse mutwite yabaho urwo rugo wa mugore wo kugira ngo uzabo rupfiremo urwo rugo wo kugira ngo uzarugiriremo ikibazo ejo n'ejo bundi uzagira ikibazo matrisi yawe yangirike nurangiza uruhago rwawe ruturike nurangiza urwara ibibyimba mu nda kuko icyo gihe uheruka nko kurangiza nka kera ntabwo rero nta bushobozi n'ubu na bukeya ugifite muri urwo rugo nta na sekiriti ukihafite nimba wicara ukarongorwa kuko ari igishushanyo runaka hari kiri kubuja ngo abe ariko bakurongora ubwo bivuze ngo niba banakubita urushyi nawe bararukwasa itinyuke uhagarare hamwe uhagarare ikigabo n'ubundi nimba ari ugusenya uzasenye nimba ari ukubaka uzubake witinyuke ubwize umugabo wawe ukuri umubwire ko bikubangamiye kandi nawe ufite uburenganzira muri urwo rugo iwawe umubwize ukuri ko ufite uburenganzira muri urwo rugo iwawe niba yumva adakeneye kukurongora neza nk'umugore w'umugabo nk'uko yarasanzwe akurongora agendera muri icyo kigali yarapfuye mu mutwe uzamureke kama mbaya mbaya sakindi zabyara ikindi njye sinakwemerera kugira ngo umuntu ajye kurongora amere nk'uri kugukatisha icyuma nimba utabasha kuba wava mu cyumba ngo ujye mu gikari cyangwa se ngo ujye muri saro utari kugenda utagaranye urambwira ko wabasha kujya ku muhanda ubwo uhorana imiti y'ama infection wirirwa ugira gute ukaraba mu gitsina cyawe birababaje pe birababaje mwa bagabo mwe uyu mugore nimba yaratinyutse akabasha kuba yahamagara cyangwa akatwandikira message akabitubwira hanze anga hari abagore baheranwe n'agahinda bahora babivuga bahora babibwirwa kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi bazabone cyangwa se bazabure uko bataha babo mbese ni ukuzataha ujugunye ubwo se ubundi ubuzima nyabuzima ko ari bwo bwa mbere niba wumva ko uzataha ujugunye watangiriye hakiri kare utarajugunye ubuzima bwa mbere ni ubuzima bwa kabiri ni ingenzi kuko ugihagaze uri muzima niyo mpamvu akikureba nakubona waraboze uborera mu cyumba kugira ngo usazaba kikwitera azaba kikuvugisha se ahubwo w'icya mbere azagenda kuzanira undi mugore hejuru kandi ari we wabiguteye uguteye ibyo birwara uguteye ubwo bumuga niyo mpamvu nawe ugomba guhagarara uhagarara gitwari mu ijwi ryawe mu bushobozi bwawe nk'umugore ugahagarara gitwari ukavuga ko ugomba kuba urongorwa nk'uko warongorwaga utagomba kurongorwa uyobozwa nk'inkoni y'icyuma mwa bagabo mwe rero mufite ikibazo cyo kuzirika abagore banyu mwumva ko mugomba ko umugore wawe nimba ari kubabara uri gucumita ari kubabara ari bwudi byoherwa ntabwo ari byo byiza nta nubwo ari byo by'ingenzi gusa icy'ingenzi ni icy'ibanze mugomba kubana mukumvikana mugakora ibintu mwagiranyeho inama cyangwa se mwafashijanyije ni byiza cyane kuba ari iby'ingenzi cyangwa se ari iby'agaciro kuko nibwo byaba
ari iby'ingenzi kuko iyo wifashe ugakora ikintu wumva ko we kiri bukunezeze ntiwishimire ko mugenzi wawe ari bunezerwe nabyo si byiza ugomba rero kumenya ko mugenzi wawe agomba kunezerwa nawe ukanezererwa hagati ye nawe abagabo mugomba gufata icyerekezo cyangwa se mugafata umwanya mugaha abagore banyu agaciro mukareka kubarongora mubababaza cyangwa se mukareka kubarongora nkaho muri kubakoresha igitugu niyo mpamvu rero abagore namwe mwaheranwe n'agahinda mugomba gufata umwanzuro wanyu mugafata igihe cyanyu mukishyira hamwe mugatuza mukiganiriza mu mitima yanyu mukumva ko mugomba kubaho nta muntu ubabangamira muri byose icy'ingenzi uyu mugore yavugiye bagenzi be hari bagenzi be bafite isoni cyangwa se bafite ubwoba bwo kuba babasha kuvuga cyangwa se kuba babasha kugisha inama niyo mpamvu uyu mugore rwose mada uri uw'agaciro kuko iyo ubashije kuvuga ikibazo kikuriho haba hari na bagenzi bawe bafite ikibazo kirenze ubwo icyawe kiri hejuru y'icyawe rwose wakoze kuba wavugira bagenzi bawe kuba wavugira abagore bataritinyuka ni ibyiza ni iby'agaciro tunashishikariza ko umugore utaraca imyeyo umugore utarakurura imishino muri Kigali Love Zone tubafite umuti waba ufite 40 waba ufite 50 waba ufite 20 waba ufite 10 twagufasha ntago gukurura imishino ntago bireba ingano cyangwa se ntago bireba uko umuntu angana Kigali Love Zone rero dushishikariza dufite umuti ukuraho insya incakwaha hamwe n'ubwanwa Kigali Love Zone rero dukora massage tubasanga iwawe waduhamagara tukagusanga iwawe tukagukorera massage waduhamagara tugafata ahantu hafi y'iwawe tukagukorera massage ubaye uri hafi I Nyamata naho tubafite ivuriro ikora massage na hanyuma tukabasha kuba twafashanya imitsi ikagenda neza amavunane na makeup umukobwa mugore ugiye mu kirori turabigukorera Kigali Love Zone rero turabakunda cyane mu bisanzwe ni Clemence ni 0784 01 39 bye bye bizi dukora massage nziza nago location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafi aho ngaho namubwiye ngo ntangare isani isaha mpamagara Inyamata neza mu Bugesera twagukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage ubwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please nandikira kuri WhatsApp.